Tekereza neza, uki muzima. Ese bireba nda ye, nawe birakureba. Umva re. Tega matwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe kwiga kureka imyitwarire itari myiza. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka Mwami Imana, nongeye kugushimira ko wongeye kuduhuza n'umwana wawe, unteze amatwi kunyakira amajwi ye. Nyagasani ubane nawe kandi umuhe gusobanukirwa n'uko ashobora guhindura imyitwarire ye yose itari myiza, maze bitume akwisunga, umufashe abashe kubaho neza kandi abane n'abandi neza, kandi mwami abane nawe ubwawe amahoro. Njyambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Ubuzima bw'umuntu kuva avutse ahora yiga. Ntabwo yiga gusa ibyo mu ishuri, ibyo ababyeyi cyangwa abamurera bamutoza, ahubwo yigira no kubimuzengurutse byose. Yaba abantu, yaba ibimuzengurutse byose, ibihe by'akababaro cyangwa ibihe by'ibyishimo, ibyo byose umuntu abyigiramo, kandi akenshi bikaba biba muri bimwe bishobora kugira uruhare mu myitwarire yacu cyangwa kamere yacu. Hari n'ibyo umuntu yiga yiyigishije mu ntekerezo ze no mu mikurire ye. Ntabwo ubumenyi bugarukira gusa kubifatika, ndetse ushobora gusobanura ahubwo ubumenyi ko bushingira no mu buryo utekereza, mu buryo witwara, ndetse no mu buryo wiyumva. Kumenya gushaka ibisubizo by'ibibazo uhura nabyo ntabwo bisaba kuba uzi imibare cyangwa ubugenge ibyo twita physics, ahubwo ushobora gukura ubumenyi mu mibanire y'abantu n'abandi, umutungo mu muryango nyarwanda, ubuzima, kugira amakenga, ubwoba, kwizera cyangwa imyemerere ihura n'umuraba, ndetse n'uburyo umuntu ahitamo uko abaho. Ibyo byose bishobora kukwigisha uko ushobora gushaka ibisubizo by'ibibazo uhura nabyo. None se ni gute wareka ibyo wize kandi ubona ko bitari byiza? Ni byiza kwiga kureka imyitwarire ubona ko ishobora kugira ingaruka ku bandi. Iyo ugitangira birakomera, kuko kugira ngo ureke ingeso zimwe na zimwe bitoroha, ariko uko igihe gishira kandi wiga gusimbuza iyo myitwarire mibi ukayisimbuza imyiza, bigenda biza maze ukabishobora buhoro buhoro. Kugira imyitwarire myiza ni byiza kuko bituma ubaho udahangayitse kandi udafite n'ubwoba, nubwo bitoroha, kuko iyo ingeso cyangwa imyitwarire mibi yabaye akarande, ni ukuvuga yakubayeho akarande ihoraho igeza aho igahinduka ingeso, bikaba bitoroshye kureka ingeso kuko biba byaramaze igihe kirekire. Ariko ibi ntibivuze ko bidashoboka, birakomera ariko bigashoboka. Imico cyangwa imyitwarire ishobora guherekezwa n'ibyiyumviro bitandukanye, ibyifuzo ndetse n'intekerezo zitandukanye, bigatuma ubikora ubudasiba, bikaguhindura imbata ku buryo bitoroha kubireka. Niho usanga abantu barahisemo kwirundurira mu biyobyabwenge, mu nzoga n'indi myitwarire mibi ishobora kubagiraho ingaruka cyangwa ikangiriza abandi. Hari imyitwarire imwe n'imwe umuntu aba yarize ariko ishobora gukosoka.
niba ari umuntu urakara cyane iyo utegereje igihe kirekire uri ku murongo cyangwa se ni serivisi ushaka ahantu bigasaba gutegereza igihe kirekire ngo baguhe ubufasha wifuza ibyo rero bikakurakaza kuko bituma n'izindi gahunda wari wateganyije inyuma zose zihinduka bigatuma urakara ndetse bikaba byamara n'amasaha cyangwa iminsi ukirakaye hari n'abatihangana ndetse bakaba batongana cyangwa bakaba rimwe na rimwe banarwana ariko hari uburyo wakwiga bwagufasha gukoresha kugira ngo bikurinde imyitwarire imwe n'imwe itari myiza kandi itagira ingaruka ku uwo ari we wese urugero ushobora kugendana igitabo mu gihe utegereje ukaba wasoma ntubone ko watakaje umwanya cyane cyangwa se ukiga kureba ibihita imbere yawe byose kuko bikwigisha urukundo rw'Imana bitihise ukaganira nabo mutegerezanyije ibiganiro byubaka buri wese yagira icyo akuramo bityo bizagufasha kubona ko utataye igihe bikurinde uburakari bukabije ushobora kukuviramo gukora icyaha ndetse bunakaba bwanakwangiriza ubuzima hari n'ababyeyi cyane cyane abamama barakazwa n'uko abana basize umwanda aho bari bari haba mu byumba byabo haba mu nzu mu ruganiriro cyangwa mu mbuga aho bakinira bagasiga ibintu byose nta na kimwe kiri ku murongo nibyo wari watunganyije ugasanga nta na kimwe kiri kumwe n'ikindi ibyo rero bigatuma umubyeyi arakara ushobora kwiga ubwenge bw'uko uzajya utoza abana bawe gukora isuku noneho ugatangira uburyo bwo kujya uhemba abasize isuku aho bakiniye aho barara aho bari ibyo bizatuma abana bitwara neza bige gukora kandi nawe bikurinde kurakara no gutongana nabo kuko uzasanga aho bari hari isuku kuko bashaka kuza guhembwa kandi guhemba abana ntibisaba ibya mirenge ku ntenyo ntibisaba kuba ufite amafaranga menshi abana ni beza ntibarushye mu bihembo byabo ibi ngibi binyibukije umubyeyi nabwiye ntese umwana wawe wamubajije icyo uzamuhemba nawe umuhanga mu ishuri umubyeyi ambwira ko abitinya kuko yanga kuba yabeshya umwana igihe aramutse abimubajije umwana akamubwira ko yifuza ibihembo birenze ubushobozi bwe ubwo umubyeyi akabura nta kuntu yabyifatamo ahitamo kubireka mubwira ko iyo umwana kwatse ibihembo bihenze umusobanurira ko mama cyangwa papa nta mafaranga afite yo kugura ibyo ngibyo umusaba ko yakubwira ikindi kugira ngo wumve ko byo byashoboka ko wabona ubwo bushobozi uwo mubyeyi imaze kumuhumuriza yagiye kubaza umwana we ati uko zakore neza mu ishuri uzaze mu banyi 10 ba mbere ubundi umbwire ibihembo nzaguhemba umwana aramubwira ati uzi ikintu uzampemba nzakikubwira ritumara gufata amanota umubyeyi ati se kutakimbwira mbere ngo ashake amafaranga umwana aramubwira ngo kigura makeya cyane uzayabona ku munsi w'amanota umwana yigaga mu mwaka wa gatatu ubanza yari afite imyaka 9 ku munsi w'amanota umwana ari muri babandi 10 ba mbere ageze mu rugo abwira mama we ati mpemba rero dore natsinze nyina ati n'icyo ushaka umwana ati ndashaka ko unshyira mu mugongo ugashyiraho n'isumi ukampeka nyina aramubwira ati se kubona ukuze urabona nagushobora n'ibiro byawe umwana ati oya uricara ku gasima nanjye njye mu mugongo ushyireho isume ntuhaguruke umpeke twese twicaye byibura maremo iminota 10 nyina araseka cyane abwira umwana ko aho kumumazamo iminota 10 aze amuhe azane isume amuheke bicare ku gasima bose bicaye amare mu isaha abana rero ntibasaba byinshi cyangwa ibikomeye kandi jya wibuka ko iyo wijeje umwana ikintu ugomba kugisohoza kuko iyo mwijeje ikintu ntubikore utakaza icyizere muri wa mwana nicyo ngiye kumubwira ubutaha ntabwo agikora kuko aravuga ati ndabizi mama arabeshya ndabizi papa arabeshya kandi urimo kwigisha abantu uti kubeshya ni bibi ntimukajye mubeshya wowe bya bindi uba wamubwiye uti ndaza kukuzanira bombo nzakugurira baro nzakugurira inkweto inkweto ntizigurwe ntunamuhe ibisobanuro uvuga utende uyu ngumba mama yabuze amafaranga
yo kugura inkweto ariko ubutaha mama azagura inkweto amafaranga yabonye nayo kugura umuceri n'ibishyimbo byo kurya cyangwa nayo kugura amakaye y'ishuri ariko mama arimo arashaka amafaranga kugira ngo kwezi gutaha azakugurire inkweto ibyo umwana arabyumva kuko abona kuzirikana ko hari icyo wamwijeje kandi kukirimo kugitekereza ariko iyo ucecetse ukarekeraho ngaho umwana abifata ko mama abeshye nimubwiye uti ndakukorera iki ngiki abona ko ibyo uvuga n'ibyo ukora bidahura niyo mpamvu rero atari byiza kubeshya umwana kandi umwigisha ko kubeshya atari byiza ushobora gutekereza ko abakozi mukorana batagukunda ndetse bashaka gukora uko bashoboye ngo babe bakugirira nabi bigaragare ko ntacyo ushoboye mu kazi bikagutera kutarebana neza nabo mukorana kandi ari bo mumarana amasaha menshi ushobora guhindura iyo mitekerereze ukiyumvisha ko ibyo bakora ari ukugufasha ngo akazi kagende neza mukorere hamwe ni ukuvuga uko ureba ikibazo bigufasha kubasha kugikemura nimba ubona yuko ibyo bakora baba bagira ngo bagufashe kugira ngo akazi gakore cyagende neza mugire mukorere hamwe cyangwa ibyo nakwita team spirit icyo gihe bigufasha ko nta kibazo bigutera ndetse ukanabana nabo neza ariko nimba ubona ko ibyo bakora ari kugira ngo baguteze ibibazo kugira ngo bakugushemo kugira ngo baza kuguha ubufasha utabubatse baza gukwereka ikintu uko gikorwa kugira ngo byihute cyo ukabona ko ari imitego barimo kugutega kugira ngo berekane ko bari abakozi we ntacyo ukora kigiye bituma nawe ugira uburyo kiwitwara kugira ngo wirwaneho ndetse ugatangira no kurebana nabo nabi niyo mpamvu uko wakiriye ikibazo uhura nacyo biguha n'uburyo bwo kugikemura bikirebye mu buryo bwiza ugikemura neza ariko ikirebye mu buryo bubi gutera ikibazo cy'imibanire yawe nabo n'uburyo bwo kugikemura niba ufite ikibazo cy'uko uryagagura iki gikunze kuba ku bakobwa n'abadamu abantu baryagagura ni abantu batarira ku masaha barya igihe baboneye kandi kenshi kandi ukabona ko ibyo bintu bigutera ibibazo by'umubyibuho utari mwiza shyira mu mutwe ko ugomba gushyiraho amasaha yo kurya n'ibyo ugomba kurya hakiri kare kandi ugerageze kuyubahiriza ariko nimba bigucitse ukaba warya bitari kuri gahunda wikwicira urubanza ngo wumve ko ijuru rikugwiriye umva ko rimwe na rimwe bibaho maze buke wongere usubire kuri za gahunda zawe ni byiza kwifashisha amazi igihe wumva ushaka kugira icyo ushyira mu nda kandi atari amasaha yo kurya ukaba wanywa ikirahure cyangwa igikombe cy'amazi bityo ntugire ikindi ushyira mu nda kuko amazi ni meza kandi ntacyo gutwara kwibuka kurinda kugira ibindi ushyira mu nda amasaha yo kurya ataragera niba ubabazwa n'uko utumvikana nabo mu muryango mugari cyangwa mu muryango washatsemo baramubawe baramukazi bawe cyangwa nyoko bukwe hindura imyumvire urebe ibyiza bafite nturebe ku bibi ahubwo ibibi wumve ko ari uko ariko bateye kandi ko wowe ushobora kuberera imbuto uramutse bakoreye ibyiza usubirishe ikibi kubyo bagukorera bitagushimisha ahubwo usubirishe ikibi ineza ibyo bizatuma ubaho ufite amahoro kandi bihindure n'abandi ni ukuvuga ngo iyo umuntu akubuzarebe no mu buzima busanzwe iyo umuntu akubwiye nabi wowe ukamubwira neza ukamusubirisha neza bituma acururuka ndetse akanibaza ku byo akoze muzabireba nko ku muntu unyuze ku wundi akamukandagira iyo umuntu anyuze ku wundi akamukandagira atabishakaga agahita akubwira ati mbabarira sinabishakaga nta nubwo ubitekerezaho wumva ko ari ibintu bisanzwe aragenda ugahita ariko iyo umuntu akunyuzeho akagukandagira wenda atabishakaga ajya kukubwira ati mbabarira cyangwa komera akakubwira ngo mwagiye muva mu nzira icyo gihe wumva uburakari bwawe bugize gute buzamutse niwe ugukandagiye aha kugira ngo ace bugufi agusaba imbabazi ahubwo arimo arakubwira ko uti mwagiye muva mu nzira cyangwa mwagiye mugenda mureba urumva atangiye kukubwira nabi kandi ari ukoze amakosa icyo gihe nawe bituma nawe uko duteye uburakari buzamuka muri wowe ndetse bishobora no gutuma ugira indi myitwarire itari myiza biterwa n'urwego rw'umuntu n'uko ateye hariho abantu bacisha make hariho abantu bagira
uburakari igihe gitinze babanza kubushobora kububika muri bo bakaba bwazamuka bitinze cyangwa ariko habaye ibintu bikomeye ariko hari n'abandi bantu baba bafite icyo kintu cyo kuba bafatwa n'uburakari vuba ukurusha abandi. Niyo mpamvu rero iyo ibyo bibazo bibaye iyo usubirishije umuntu neza bituma nta burakari ushobora kuvukaho cyangwa ikibazo cy'imyitwarire itari myiza. Niba utekereza ko ntacyo ushoboye, ko ntacyo wagezeho wigereranyije n'urungano rwawe, ibuka ko abantu twese tutagira amahirwe angana, ariko ko buri wese hari impano Imana yamuhaye, kandi ko nawe hari ibyo ushoboye. Niba utarabashije kugira ubutunzi bwinshi ngo ufashe abantu, wenda wabasha kugira umuhate wo kubasura no kubaganiriza, bifasha benshi kurusha amafaranga. Menya ko hari icyo ushoboye, ibyo bizagufasha kubaho mu mahoro utisuzugura. Iyo mpano yawe yindi igerageza kuyikoresha ku rwego rushoboka, bityo uzabona umusaruro mwiza kandi uzumva unezerewe. Kwiga kureka imyitwarire itari myiza rero birashoboka nubwo bikomeye, kuko nubwo Abanyarwanda bavuga ngo ingeso ishira nyirayo yapfuye, ntabwo ari byo, kuko iyo wamenye Imana igushoboza kureka ingeso nyinshi ku buryo ushobora kwiga kureka izitari nziza ukiga kuzisimbuza inziza ndetse zagirira n'abandi akamaro. Abanyarwanda rero baciriye kuri uwo mugani kubera ko babonaga ko umuntu ikintu cyamugiyemo cyabayeho akarande kikabyara ingeso akikorana akigumana mpaka. Ariko umuntu wamenye Imana atandukana n'umuntu utaramenye Imana, kuko wamenye Imana nyine amenya ko Imana imushoboza byose, akagenda yereka ibibazo ahura nabyo, akayereka intege nke yafite, Imana ikagenda imufasha. Hari abantu benshi cyane na buri wese nawe ubwawe unkurikiye kunyakira amajwi yawe, wareba ukuri usubije amaso inyuma, wabona ibintu byinshi mu buzima bwawe Imana yagiye kugufasha kureka, Imana yagiye gukiza, Imana yagiye kurokora, ukagenda ubireka. Nimwe buke igitekerezo cy'umugabo witwaga Zakayo cyo muri Bibiliya, ngo yari umukoresha w'ikuru, uwo nagereranya n'umukozi wa Rwanda Reveni w'iki gihe. Yarasoreshaga, ntiyakaga imisoro y'igihugu gusa kuko yashyiragaho n'aye, ndetse akagira abakozi bakorana babigize umwuga wo gukuramo aya leta ndetse bagasikuramo n'ayabo. Ngo niwe wishyiriragaho imisoro ngenderwaho akurikije uko abyumva n'ayashaka gukuramo. Yari yanzwe n'abaturage bo mu gihugu cye kubera ukuntu yabakaga imisoro y'umurengera kandi akayishyirira mu mufuka. Abaturage rero ntibamukundaga, bamufataga nk'abandi bajura bose kuko atatumaga nabo batera imbere. Ngo ibyo bintu yabikoze imyaka myinshi kandi yari yarabibayemo inzobere ikomeye. Ntibyari byoroheye Zakayo guhindura imyitwarire ye kuko yari yarabigize umwuga kandi yari yarabikoze igihe kirekire, bihinduka akarande muri we biba ingeso. Kandi uko yarushagaho kwigwizaho umutungo byatumaga arushaho kumenyekana nk'umuntu ukomeye. Kugira ngo rero areke iyo ngeso yamwinjirizaga umutungo igatuma amenyekana kandi atavunitse, ntibyari byoroshye. Byamusabaga kwigomwa byinshi kandi umuntu wese yifuza icyubahiro, ubutunzi no kumenyekana. Iyo wagize ubutunzi ukagira icyubahiro abantu bose barakubaha, kandi icyo gihe watangira kugira gute kumenyekana. Abantu kamere y'abantu ni gutya iteye, umuntu aba yifuza kugira aho ngaho wese. Ariko umwigisha wo mu gihe cye witwaga Yesu cyangwa Yezu yatangaje Zakayo kubera inyigisho ze zikomeye kandi kubera ukuntu uwo Yezu cyangwa Yesu yifuzaga gufasha abafite ibibazo. Umunsi umwe abo bagabo barahura, ngo Zakayo yanejejwe n'ukuntu Yesu yamwakiriye ndetse akanasangira nawe, nubwo yari azi ko abantu bose bamwanga kubera uko yabitwaragaho. Yari azi ko na Yesu yakagombye kumufata nk'abandi baturage uko bamufataga, ariko atangazwa n'ukuntu we yamugaragarije urukundo. Zakayo yahise yiga guhindura imyitwarire ye ndetse no kureka ingeso ze zitari nziza, maze atanga ubuhamya imbere y'abantu benshi z'impinduka ze. Yiyemeza gufata
ubukire bwe abugabanya abakene, kandi nabo yambuye bose yiyemeza kubasubiza ibyo yabatse abishyizeho n'impozamarira. Ibyo byemezo Zakayo yahisemo byo guhindura imyifatire ye ndetse akiga gufasha no kwishyura byatumye ahinduka maze akundwa n'abaturage kubera ko yari yize guhindura imyitwarire y'itari myiza, bityo abasha kubaho mu mahoro kandi bituma abana neza n'umutima nama we. Kwiga kureka imyitwarire itari myiza wikwita cyane mu kwibaza uko bikomeye kureka ingeso cyangwa iyo myitwarire, ahubwo shyira imbaraga mu nyungu zizavamo. Inyungu nta zindi ni uko akenshi imyitwarire itari myiza iduteranya n'abandi cyangwa ikatwangiriza ubuzima bwacu twebwe ubwacu wowe uyifite ubwawe. Akenshi usanga nimba ufite icyo ngeso yo gutongana cyangwa yo kurwana urakubita, wamara kurwana ukumva ugeze inkomanga ku mutima, kuki biranageze kuri ruriya rwego, kuki byagenze gutya. Rimwe na rimwe ukaba wagira n'ibyago ugakubita umuntu ukaba wakomeretsa, bikaba byatuma rimwe na rimwe banagushyira banagukurikirana ukaba wafungwa cyangwa ukaba wagira ibindi bihano uhabwa kubera iki ya myitwarire bikakwicira gahunda nyinshi. Iyo rero wize kuyisimbuza ibyiza uretse ko umererwa neza mu mubiri wawe kandi binatuma ubana n'abandi mu mahoro. Nubwo uzi neza ko umuntu ibyo yifuza byose mu buzima atari ko abibona, ibyo byiguca intege, ahubwo komeza ugerageze. Ntabwo imyitwarire yose izahindukira icyarimwe, ariko buhoro buhoro bizagenda bihinduka. Ikindi ugomba kubanza ukamenya imyitwarire mibi ufite iyo ari yo. Imyitwarire itari myiza ni iyihe? Hari iyo ushobora kwimenyaho, nko kurakara, kutihangana, gutongana, gutukana, kurwana, inzika, umujinya n'ibindi n'ibindi. Ndetse hashobora no kuba hari indi myitwarire itari myiza wenda wowe ubwawe utakwimenyaho ariko abandi bakaba bayikumenyaho, cyane cyane abo mubana. Ku buryo abo mubana ndavuga nimba wubatse, nimba usuri umwana mu muryango, nimba abana n'abavandimwe, abantu mubana ba hafi badukunda, n'abana bacu, n'abagore bacu, n'abagabo bacu, n'ababyeyi bacu, n'abavandimwe bacu, abo ngabo nibo bashobora kukumenyaho imyitwarire itari myiza ushobora kuba ufite ariko ukaba utayiziho. Iyo umaze kumenya rero ikibazo, ahasigaye ni ugufata icyemezo uti iyi myitwarire igomba guhinduka. Iyo ufite ubushake birashoboka, ugatangira gufata ingamba zagufasha guhindura iyo myitwarire. Ibuka ko iyo myitwarire ushaka guhindura ari ya yindi isa nk'iyakubayeho karandi, ihoriza kandi ishobora kuguteranya n'abandi cyangwa ikaba yagutera ibikomere by'umutima ku giti cyawe. Ubuzima bwawe bwaba bwiza uramutse ushyize imbaraga mu byubaka kandi bishobora no kubaka abandi. None niyo mpamvu ugomba kwitondera ibyo uvuga, intekerezo zawe ndetse n'amarangamutima yawe. Iyo wiyemeje kubaho neza, ntabwo uhurwaho intekerezo zawe, ntabwo uhurwaho ururimi rwawe cyangwa amarangamutima yawe kuba yatuma ugera ku rwego rwo kugaragaza imyitwarire itari myiza igakwitegeka. Utegeka ibyo byose, navuga ngo ubikontrole, bizaguha amahoro kandi ubane neza n'abandi. Iyo wihaye intego nziza ugerageza gukora uko ushoboye ngo uzigereho, ariko iyo utihaye intego ukora ikije mu mutwe ako kanya ukaba wazicuza nyuma. Nta mpamvu rero yo kwicuza, ahubwo igakugira ubuzima bufite intego. Kuko twabibonye mu biganiro byacu byahise, iyo ugaburira intekerezo zawe ibyiza ukifuza gukora ibyiza ukabigira ubuzima bwawe, biranga wenda uyu munsi ugakomeza, ejo ukongera ugakomeza, ukagerageza bikemera, ejo bundi ugakomeza, uko iminsi ishira ukazabona byarafashe
warahinduye imyitwarire utakiri wa wundi urakazwa n'ubusa utakiri wa wundi urakazwa nuko bamuciyeho ku murongo utakiri wa wundi utongana kuko batinze kumwakira utakiri wa wundi urwana kuko hari kitagenze uko yifuzaga ukabona byose biraba biraba ukabasha kwifata ntibigutere amaranga mutima mabi kandi ntihagire n'uwusiga ukomerekeje yaba ku mubiri cyangwa ku mutima ntuvuge ngo aho ngeze ntagaruriro ibuka ko nta gihe kirangira cyo kwiga cyane cyane wiga ikiza wicika intege uracyafite amahirwe yo kuba wahindura ibitagenda n'imyitwarire itandukanye waba ufite ubu nkurikiye kunyakira amajwi yawe ndagira ngo nkwibutse ko kugira ngo iyo myitwarire ihinduke kandi ubashe kubigeraho hari uwabigufashamo uwo nta wundi n'uwaremye umuntu akamuha ubwenge ariko akamuha n'uburenganzira bwo guhitamo nahawe rero wo guhitamo imyitwarire myiza maze ugasaba Uwiteka ngo abigushoboze niwe uzaguha imbaraga aguha ubwenge ndetse akwereke uko ubigeraho icyo ukeneye ni ukumwereka ikibazo cyawe kandi ukamusaba kugufasha maze akagushoboza yiteguye kukumva yiteguye kugufasha kandi n'umwisunga ntuzakorwa n'isoni cyangwa ngo unanirwe muri Zaburi ya 32 umurongo wa 8 kugeza ku 9 haravuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho ntimube nk'ifarashi cyangwa inyumbu zitagira ubwenge zikwiriye guhatwa n'icyuma cyo mu kanwa n'umukobo wo mu ijosi utagira ibyo ntizakwegera ikiganiro cyacu kirangiriye aha naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara Uwiteka Mana ishobora byose nkweretse umwana wawe wese ufite ingeso cyangwa imyitwarire itari myiza akaba ashaka kuyihindura ndakwinginze ngo umugenderere umufashe aba ari wowe wo kumwereka inzira nuko agomba kwitwara kugira ngo abashe kubaho neza anezerewe kandi abane n'abandi mu mahoro njyambaje mu izina ryiza rya Yesu amen tekereza neza Ese bireba ndaye nawe birakureba umbare tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4